ibihe byiza kuri mwese mukomeje gukurikira amakuru atandukanye ari kuri Gihe Culture bahaye ikaze mu kiganiro cyacu maze kumenyera nka Culture Club. Muri aka kanya tugiye kurebera hamwe amakuru atandukanye y'ingenzi yaranze icyumweru mu myidagaduro yabaye hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Muri icyumweru habaye iki n'ibiki byabaye byose birahangaha muri Culture Club. Nyuma y'urugendo bagiriye muri Tanzania na Zanzibar mu ifatwa ry'amashusho y'indirimbo eshanu Bruce Melody, Coach Gaira Producer Element berekeje muri Nigeria aho bafite imishinga itandukanye irimo n'ibikorwa bya muzika. Bruce Melody n'itsinda bari kumwe bakiriwe na DJ Neptune biteganyije ko uyu nguyu Bruce Melody azakorana indirimbo n'abarimo Singa, Oxlade, uyu nguyu wambaye mu ndirimbo nka Crossa n'abandi bagiye batandukanye. Bruce Melody yagaragaye yahuje urugwiro na Spyro uyu ngazwe mu ndirimbo nka Who's Your Guy mwakunze mu minsi yashize. Gusa nyuma yo kugera muri Nigeria mu mujyi wa Lagos, Bruce Melody yishongoye kuri bamwe bamaze iminsi bamwibazaho ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'ikipe bakorana bavuga ko ngo batanga amafaranga bagahindanya amazina y'abandi bahanzi bakuru kuri we. Abinyujije ku rubuga rwa Twitter, Bruce Melody yifashije ifoto ye yicaye mu biro bya MTV Base West arangije yandika amagambo avuga ko ngahangaha niho bageze bicumuza Kinyarwanda. Ni ijambo yakoresheje mu rwego rwo kwishongora kuri bamwe amaze iminsi bavuga ko we n'umushoramari bakorana ubwo ni Coach Gaheri bashinjwa babashinja ko bishyura amafaranga atandukanye bagarabika amazina y'abandi bantu barimo The Ben na Medi. Tukiri kuri Producer Element umuyobozi ushinzwe ibijyanye no kurengera umutungo bwite mu by'ubwenge mu rwego rushinzwe iterambere mu Rwanda RDB yitwa Ruhimba Mbaraga Blaise ibyo yatangaje ko baherutse kwakira umuntu wabwiraga ko ari we nyir'ikirango L gikoreshwa na Producer Element. Uyu muyobozi avuga ko uyu nguwo waje kwiyandikisha icyo kirango yavuga ko ngo bakimwandikaho akakigiraho uburenganzira. Yabitangaje ubwo yari mu kiganiro Waramutse Rwanda gitambuka kuri televiziyo y'u Rwanda nkuko mugiye kwikurikira muri aya mashusho. Baratwegereye bavuga iyi ndirimbo turashaka kwiyandikisha ijambo L turashaka kariya kajingo niyo aravuga mu by'ukuri amakuru dufite natwe turi abantu muri social media turabona mutugaragaze mu by'ukuri ijambo ere isinyature ikoreshwa mu ndirimbo zitandukanye ni yandi kugeza ubu ntabwo turabona nyirayo noneho byaje kurangira ko atamenyekanye nyirako ubu biracyara turacyategereje makuru. Tukurikizaho urukundo ruryoshye kuri ubu ngubu The Ben na Pamela bamaze iminsi baryohewe n'ibihe bari kugirira mu gihugu cya Uganda nkuko hari amashusho yasakaye ku mbuga nkoranyambaga yagaragaje The Ben aririmba abari bitabiriye igitaramo Rukundo Egumeho cyateguwe na Genelo Muhuzi Kenny Rugaba. Ubwo The Ben yari yataramiye abitabiriye igitaramo cyangwa se after party yagaragaye ari kumwe na Pamela baririmbana indirimbo Why iyi ngo The Ben yakoranye na Diamond Platnumz. Igitaramo The Ben yahuriyemo n'umuhanzi Bebe Cool cyabiriye ahitwa Lakeview Imbarara mu ijoro rya tariki 19 Mata mwaka w'2023. Igitaramo kandi cyitabiriwe n'abanyacyubahiro batandukanye bo mu Rwanda no muri Uganda baririmo murumuna wa Perezida Yoweri Museveni yitwa Michael Rwangira Kaguta uzwi nka Toyota. Tukiri mu nkuru zijyanye n'urukundo kugeza ubu ngubu usa na Senajma amaze iminsi yavugwa mu rukundo na Cyusa Ibrahim ngo yatashye urugo rushya rw'uyu muhanzi umaze iminsi yimukiye mu nzu yubatse mu karere ka Kamonyi. Kuri ubu ngubu iyi nkuru yagiye hanze nyuma y'amafoto yasakaye ku mbuga nkoranyambaga agaragaza Cyusa na Usanase bari mu rugo rushya rw'uyu muhanzi. Bibutse ko muri Gashyantare mu mwaka w'2023 nibwo havuzwe inkuru ya Cyusa wari umaze iminsi yatandukanye na Jeannine Noack ku bungu wacuditse n'uwitwa Usanase Najima wahoze ari umugore wa Karim Nizigimana Mackenzie wahoze ari kapiteni wa Rayon Sports ndetse n'ikipe y'igihugu y'u Burundi intamba mu rugamba.
mu yandi makuru rukomeje kubura gica hagati y'abateguye ibihembo bya Rwanda International Movie Award bahavu watsindiye igihembo cy'imodoka ndetse n'umuyobozi n'ubuyobozi bwa Ndori Safaris bwateye inkunga irushanwa bwatangaje ko kugeza ubu ngubu nta cyemezo kirafatwa kugira ngo imodoka ihabwe iyo nguyu wayitsinira ndavuga bahavu kugeza ubu ngubu ubuyobozi bwa Rwanda International Movie Award bufashe icyemezo cyo guha bahavu iyi modoka bava ko ishobora kuyahabwa undi mukinnyi ari we bamenya ibingi bije nyuma yaho bahava irutse kwiyambaza urwego rw'igihugu rw'ugenzacyaha ngo rufate icyemezo cyangwa se ry'icyumufasha kubona imodoka yatsindiye ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa kane mwaka 2023 aho hari mu itangwa ry'ibihembo bya Rwanda International Movie Award hanyuma kugeza ubu ngubu ishusho arts bategura ibi bihembo bavuga ko yagomba kwishyura kimwe cya kabiri cy'imodoka bishyura Ndori Safaris n'umuterankunga w'iri rushanwa kugira ngo bashe kuba bahabwa imodoka icyakora siko byagenze kuko amasezerano Ndori Safaris ifitanye na Rwanda International Movie Award avuga ko uzegukana imodoka azahabwa imodoka iri ibirango by'iyi sosiyete mu gihe cy'umwaka wose ibintu bahavu yatemera kuko avuga ko nta masezerano afitanye n'iyi sosiyete ya Ndori Safaris biganiro bihuza bahavu n'abateguye ibihembo bitagize icyo bitanga hashobora gufatwa undi mwanzuro wo gutanga imodoka igahabwa undi mukinnyi wemera kuzamana imodoka umwaka iriho ibirango bya Ndori Safaris. Dusubiye muri Uganda General Muhoozi Kainerugaba yagaragaje ko yifuza ko inzego zishinzwe ubukerarugendo mu Rwanda no muri Uganda zahozwa cyane ko ibihugu bifite byinshi bihuriyeho bikurura ababisura ibi ngibi General Muhoozi bigarutseho ubwo yari yitabiriye igitaramo Rukundo Egumeho cyabereye ikabare muri Uganda ku itariki 19 z'ukwezi kwa kane mwaka 2023 igitaramo cyitabiriwe n'abahanzi bo muri Uganda no mu Rwanda bo mu Rwanda bitabiriye barimo Kenny Sol Bwiza Intore Masamba na King James bangaba bafatanyije n'abahanzi bo muri Uganda barimo Dr. Jose Chameleon Space Diana Weasel Bebe Cool bafatanyije na Salvador kuyobora iki gitaramo cyari kigamije kwishimira ko imipaka y'ibihugu byombi yamaze gufungurwa. Abahanzikazi Rema na Makura wo muri Uganda ndetse na Hamisa Mobeto wo muri Tanzania bagiye guhagarika ibikorwa byabo bya muzika. Umuhanzi Rema na Makura yahawe imyaka 5 yo kuba amaze gukora ibyo yifuza gukora bijyanye na muzika kuko nyuma y'iyo myaka 5 atazakomeza kukora nk'uko abyifuza. Tuganamuwaye imyaka 5 akube mu munyumirwe manyu cyamwetaga ibingibi ni byatangajwe na Godfrey Kirumira ngo yakaba ruwa wareze Dr. Hamza Sebunya uyu akaba ari umugabo wa Rema na Makura ndetse nguyu Godfrey Kirumira asanzwe n'umujyanama w'uyu muryango. Uyu mugabo avuga ko Rema na Makura agomba kureka ibyo gukora umuziki akita ku muryango we ndetse n'umugabo bashakanye nyuma yo gutandukanya na Eddie Kenzo. Kugeza ubu ngubu Rema na Makura ntacyaratangaza kuri aya makuru amuvugwaho yo kuba agiye kubareka umuziki mu myaka 5 iri imbere. Uretse Rema na Makura, Hamisa Mobeto nawe yatangaje ko agiye kureka umuziki nyuma kuvuga ko ngo yageze ku byo yishimira mu intego zari yihaye mu gukora umuziki. Uyu munyamideli ukora n'ibijyanye na muzika avuga ko yakoze umuziki agamije kwishimisha ubu ngubu wasigaje indirimbo zigera kuri ebyiri ubundi akareka ibijyanye na muzika. Ku bakunzi ba sinema kugeza ubu ngubu kuri Netflix agiye gutambuka igice cya kabiri cya filime ya Young Famous Africa. Ni filime ivuga ku byamamare ndetse n'imibereho y'ibyamamare byo muri Afurika. Igice cya kabiri cyongeremo abandi bakinnyi bashya bagera kuri 5. Nyuma y'igice cya mbere cyari gifite ibice bigera kuri 7 ndavuga episode 7, icya kabiri kizatangira gutambuka ku itariki 19 z'ukwezi kwa Gicurasi mu mwaka 2023. Iki gice cya kabiri kizaba kirimo abakinnyi bashya barimo Bonanga Dorothy Mateba ugasanzwe ari umunyamakuru wa televiziyo ya CABC yo muri Afurika y'Epfo akaba azwi ku izina rya Queen B. Undi uzaba urimo mushya muri iyi filime ni uwitwa Louis Munana. Uyu nguyu ni umusore wo muri Namibia witabiriye irushanwa rya Big Brother Africa ryabaga ku inshuro ya 9.
hari kandi Francine Kofi Fantana yongwe asanzwe rumuhanzikazi akaba n'umwanditsi w'indirimbo ukomoka muri Ghana nduzaburimo n'umunyamideri witwa Rosette akaba n'umukinnyi wa filime wo muri Afrika yafingwe yigeze gukundana na Andile Chube yongwe Andile Chube asanzwe akina muri iyi filime ngo nyine bazabayihuriyemo dore ko afitanye n'umwana w'imyaka ine bise Gabriel nduzaburi muri iyi filime witwa Sebabatso Motibi yunguyu nawe yakundanye na Andile Chube kuva mu mwaka 2019 kugeza mu mwaka 2020 nawe bafitanye umwana w'umuhungu bise Anton. Young Famous African yatangiye gutambuka kuri Netflix kuva ku itariki 18 Werurwe mu mwaka 2022 niyo filime ya mbere y'uruhererekane ivuga ku mibereho y'ibyamamare byo muri Afrika cyangwa se reality TV show yo muri Afrika yatangiye guca kuri urubuga rwa Netflix. Dukomereze muri Afrika nanone aho umuraperi wo muri Ghana yitwa Obrafo uyu nguyu arimo kwaka miliyoni 10 z'amadolari ya Amerika umuraperi Drake amushinja ko yakoresheje bimwe mu bigize indirimbo yise Oye Ohene Remix mu ndirimbo yise Calling My Name nta burenganzira yabiherewe. Ibi nk'uko bigiye kubyumva mu gace gato kagize indirimbo ya Drake yakoresheje amagambo ari mu ndirimbo y'uyu muhanzi uze kumva ku munota ku isegonda rya 55 kugeza ku isegonda rya 59 harimo agace gato k'iyi ndirimbo Drake bamushinja kuba yaribye. Aha ni mu ndirimbo Calling My Name ya Drake agace bamushinja kwiba kavuye mu ndirimbo ya Obrafo yahuriyemo na Tini y'amasegonda 7 abanza kuri iyi ndirimbo niho Drake bamushinja kuba yaribye iyi ndirimbo. Killer cut blood, killer cut. Killer cut blood, killer cut. Nizeye ko twabanye neza kuri uyu munsi dusubire ubutaha muri Culture Club turebere hanga makuru atandukanye yaranze imyidagaduro mu Rwanda ndetse n'andi yose asigaye ku isi. Mukomeze mugire ibihe byiza.